ndagira ngo nongere mbasuhuze, nongere mbahe ikaze nanone hano kuri Harvest Mahoko, hano itorero ryanjye n'umuryango wanjye, itorero ryawe n'umuryango wawe. Ndabakiriye mwebwe muri hano, nakira namwe mudukurikiye aho ngaho online. Hari abadukurikiye bari mu ngo zanyu, hari abadukurikiye muri mu muhanda mugenda, hari n'abazadukurikira nyuma. Mwese tubahaye ikaze. Mwaje turi mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Hano iwacu iwanyu kuri Harvest nta kindi tugira duha abantu uretse ijambo ry'Imana. Yesu ubwe niwe wasenze aravuga ngo Data ubereshe ukuri, ijambo ryawe niryo kuri. Ngo Yesu yarabarebye ngo abona barushe, bananiwe, bababaye, bameze nk'intama zitagira umwungeri. Nuko aravuga ngo umurima w'Imana ureze, ni igihe cyo gusarura. Nimuhamagare nyiri ibisarurwa azana abasaruzi mu murima we. Abo nibo twifuza kuba bo, ba bandi badacecekeshwa, ba bandi badasubizwa inyuma, ba bandi batagamburuzwa, ba bandi batabasha kwiyumanganya, kuko twahuye na Kristo umwami wacu atugirira imbabazi. We waje uri umushyitsi ahangaha, nta marayika uri hano, nta batagatifu bari hano. Aba bose ubona ni abagabo n'abagore b'abanyabyaha bagiriwe ubuntu, bababarirwa kubwo kwizera umwami wacu Yesu Kristo. Abangaba bakaba bari mu rugendo rwo kwezwa, rwo kwihana, kugeza kuri wa munsi Kristo azagarukira. Ijambo ry'Imana riravuga ngo bene data uko tuzamera ntikurerekanwa, ngo nyamara ucyo tuzi neza nuko niyerekanwa twese tuzasa nawe. Icyo gihe ntabwo tuzaba tugigira irari, ntituzaba tugikora ibyaha, ntituzaba tugitekereza, ntituzaba tukibabara, ntituzaba tukiri muri iyi si y'ibibazo. Icyo gihe tuzambara ukwera kw'Imana, tuzabana na Yesu Kristo tumuramya, tuvuga ngo urera, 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 urera. Ahangaha rero tuza kugira ngo twitoze uko tuzabana na Yesu mu ijuru. Niyo mpamvu ahangaha iyo waje nta kindi uzahasanga. Ntituzaririmbira abantu, ntituzaririmba wowe, tuzaririmba Kristo. Nta kindi tuzavuga, tuzigisha ijambo ry'Imana, kuko abantu bari barushye, twararushye cyane. Twahanuriwe amagambo n'ibitekerezo by'abantu igihe kirekire, ariko igihe kirageze kugira ngo abaramya Kristo bamuramye mu kuri ndetse no mu mwuka. Mbwira uwo muri kumwe ngo ukuri ni ijambo ry'Imana. Ukuri ni ijambo ry'Imana. Yesu aravuze ngo ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, nta ujya kwa Data ntamujyanye. Niyo mpamvu abari hano twararuhutse. Nta muntu ukiza ngo atwihererane, ngo yititiza avuge amagambo tutumva, ngo atubwire ngo Imana ikuntumyeho ngo igukuriyeho urupfu rwari rwihuse. Oya, iminsi yacu irabaze, kandi ngo Yesu Kristo Imana yacu yayimenye hatarabaho n'umwe, ngo kandi izi n'umubare w'imisasi yacu, ngo kandi babazwa na buri rira riva mu maso hacu, iraribara, irarizi. Niyo mpamvu twararuhutse. Abaruhuwe na Kristo mumfashe tumuha amashyi, kuko arakwiriye, kuko ni muzima. Ntawe ukiza ngo atwihererane, ngo atubwire ngo wowe ngo nabonye ngo bimeze gutya, ngo none ngo Imana irambwiye ngo ushake 400, ngo kuko wowe ufite akazi, ngo ngiye ngo nzakugira mu butayu. Abateka mutwe b'abanyamwuka, ni abanyamyuka, ntabwo ari abanyamwuka. Ngo kuko wowe ufite akazi, ngo noneho ndagira ngo wowe ngo ushake ngo amafaranga, njyewe nzakugira kugusengera mu butayu. Abagiye bahura n'ibibazo nk'ibyo ni bande? Mana mumfasha duhe Kristo amashyi, kuko yatugiriye neza.
twahuye na byinshi, ugasanga umuntu urugo rwe rwaramunaniye, ni umugabo wirirwa azerera bungera, ariko ngo yaje ngo ari kugupfukamisha ngo Imana ngo imugutumyeho, yabanje ikamutumiwe akabanza agatunganya urugo rwe. Umugore w'ikirara umaze kuva mu ngo 5 6 ngo ni Imana iri kumuzereza, ariko iyo Mana ibungeza abantu baho. Ibyo kugira ngo bibone nuko wibuka ko Yesu yaravuze ngo ninjye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Arangije aravuga ngo ibyanditswe byera byose nibyo byahumetswe n'Imana, ngo kandi nibyo bifite umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse afite ibimukwiriye. Bingahe byose. Nta kindi dukeneye kitari iri jambo ry'Imana. Waje dusanga rero mu rugendo rw'ibyakozwe n'intumwa, kuko itorero rya kera rya mbere n'ibyo bakoreshejwe na Mwuka w'Imana kugira ngo natwe tubyigireho. Uyu munsi turi mu gice cya 18. Aha tugeze rero, kandi turimo turavuga ngo turasaba ko twaba abakristo babadatezuka, babadasubira inyuma, badacecekeshwa, batagamburuzwa nka babandi batangiye ubwa mbere. Kandi nabo bari abantu basanzwe, kuko twari twarababonye. Ba Petero wari umunyabwoba, waregerageje, yari umwiyemezi, akaba umunyabwoba, akaba n'inshuti nyanshuti, byose bivangitiranye. Yageze n'aho atinya umwana w'umukobwa, ariko ngo nyamara muzambikwa imbaraga, ngo Mwuka Wera nabamanukira, namwe muzaba abagabo bo kumpamya hose. Petero nawe iri toro rigitangira, Mwuka Wera yamanutse ku munsi w'abasaruzi, ku munsi w'umusaruro, maze Petero wari umunyabwoba ashira amanga aravuga. Uyu munsi tugeze ku rugendo rwa kabiri rwa Pawulo, yararugezemo nko hagati. Muribuka ko twavuze ko yari yahereye Antiyokiya, akanyurira i Galatiya, agakomereza i Masedoniya. Ahangaha rero tugeze, yari ageze Akaya cyangwa se mu Bugiriki bwa none. Wibuke ko yari yahereye muri Atene, twarebye mu cyumweru gishize, ho yari yahasanze ba bandi basenga ibigirwamana kandi bigira inyaryenge ry'ubu. Ubu ibintu byabo bishingiye mu mutwe, turi inyaryenge, tuzi byose, ibisubizo byacu biva muri twebwe. Abo ni ab'i Atene basa n'abayobye bo muri iyi minsi ya none. Barimwo abahanga b'abafilozofe ba mbere tuzi ku isi. Aho niho demokarasi yatangiriye. Bose ba Aristotle, bose na ba Socrate n'abaho ngaho. Abo bari abantu bumva ko ibintu byose bigomba gushingira ku bitekerezo byabo. Njyewe umutimanama wanjye niwe ngisha inama, kandi ibisubizo byawe biri muri wowe. Uzajya ubikubwira ujye umubwira ngo urabeshye. Barakubeshye. Umutima w'umuntu, ijambo ry'Imana rivuga ngo niwo ushukana kurenza ibindi byose. Bigenza gute? Bishukana. Yewe n'abakera bari barabivuze ngo umutwe umwe wifasha kugenza gute? Wifasha gusara. Ariko uzi kugira ngo n'abakera bakurushe, kandi abantu biyita ba none, biyita ko bize, biyita ko bamenuje, biyita ba nyirandabizi. Abo yari yahuye nabo muri Atene. Ahangaha rero yari agiye kwerekera ku bahedonist b'i Korinto. Aba bahedonist ni ba bandi bizera ko ugomba kubaho kugira ngo winezeze gusa. No kuvuga ubuzima bushingiye ku kwinezeza. And that is the biggest thing. Niyo mpamvu ubona n'ubu ngubu n'ibyo byeze. Isi ni ukwambara neza, ni ugusambana, ni amashusho y'urukozasoni, ni ukunywa, kuko those are hedonists.
nuvuga ngo hahera kuri babandi bumva ngo bona abafilozofe yakwirwa no munzu atekereza ibitekerezo byanjye n'ubwenge bwanjye n'imbaraga zanjye byangize. Abandi bo nta kindi nukunezeza umubiri no kwinezeza gusa. Abo nabikore noneho yarageze. Those we call them hedonists, the people who believe that the pursuit of pleasure is the most important thing in life. They are pleasure seekers. Kandi urumva ko i Korinto ho hari habi kurenza no muri Atene. Kuko abo muri Atene urumva bo naba filozofe rimwe ntibanarasokoza baririrwa bavuga ibyabo, ni babandi bagenda bakirirwa bicaye ngo bari muri meditation kubera ko bo biyumvisha ko ibisubizo byawe byose biri hehe, biri muri wowe. Ni ukuvuga ngo wowe wifitemo byose wakwibera Imana. Jya ubabwira ngo murishuka. Kandi rimwe na rimwe hari igihe tujya twumva nkaho twifitemo ibisubizo byose. Ntabwo urasanga umuntu abana n'abantu 50 bose akavuga ngo bose baramwanga baramuzira, bose bari mu makosa, we ni uri mukuri wenyine. Ntabwo bijya bibaho. Mujya mubibona akenshi ni wa mwuka wo kumva ko wowe wishoboye wifitemo ibisubizo byose nubwo butaramenya kubivuga, ku buryo n'abantu bashaka batose wa mugabo we koko. Ntabwo urasanga umugabo abagore bose ni babi kabisa. Ahura n'abagore babi, uwa mbere yari mubi, n'uwa kabiri ni mubi, n'uwa gatatu ni mubi, n'uyu bari kumwe wa gatanu nawe ni mubi, ariko we ni mwiza. Yasanga umukobwa umudamu abagabo wa mbere ni mubi, wa kabiri ni mubi, n'uwa gatatu ni mubi. Niki tumaranye imyaka 3 nacyo ni kibi, ariko njyewe nta makosa. Imana tubabarire cyane. Ngo muri kumwe Imana tubabarire cyane. Imana ije tubabarira cyane. Hani Imana nuko ari nyembabazi, buriye Imana ni nziza n'imbabazi. Yiza kuba ari nk'umuntu yaratumaze. Ariko nk'ubu ikamba nk'iminota nk'ibiri gusa. Ariko nari kujya kubamara nabanje kwimara. Kubanza ari nje wari kwiheraho. Paulo rero yari yageze noneho hano i Korinto bo nukuvuga ugomba kwinezeza ukabaho neza, ukareba umugore mwiza, nawe yamara kuba mwiza akaba mwiza bitewe nuko ari bwo kimubona, mukanya hagatambuka undi nawe akaba mwiza, mukanya kandi hagatambuka undi nawe akaba mwiza. Wabona byanze ukabazana ari 3 icyarimwe, wabona nabo byanze ukashaka umugabo mugenzi wawe, wabona nabyo byanze. Kuko bo abi Korinto they are pleasure seekers. Ibo ubuzima niki ni ukwinezeza. Paulo agerageza kugira ngo abigishe, kugira ngo ababere urugero rw'uburyo bwo gukiranukira Imana no gukomeza kuyihagararira no kuyivugira no mu bihe bene ibyo no mu bantu bafite imyumvire nk'iyo. Ndagira ngo rero dutangire dusome ijambo ry'Imana. Fungura Bibiliya yawe kugira ngo tujyanirane. Turabanza dusome imirongo 4 ya mbere. Byakozwe n'intumwa 18 ndi gusoma muri Bibiliya yera. Hanyuma y'ibyo Paulo ava muri Atenayi ajya i Korinto. Asangayo umuyuda witwaga Kwira wavukiye i Ponto, wari uvanye muri Italiya vuba n'umugore we Purisikira, kuko Kilawudiyo yari yarategetse abayuda bose kuva i Roma, nuko ajya kubasura. Kandi kuko basangira umwuga, abana nabo bakorana imirimo, kuko umwuga wabo wari uwo kuboha amahema. Agira impaka mu isinagogi amasabato yose, yemeza abayuda n'abagiriki. Agira impaka, ntabwo ari ngo yajyaga impaka, ahubwo yajyaga kubigisha akabasobanurira, akabereka ukuri gushingiye mu ijambo ry'Imana. Ntabwo yajyaga impaka ahubwo yajyaga
kubasobanurira kugira ngo bumve, kugira ngo bamenye yuko hari ya mana yababwiye mu gice cyashize, yuko ya yindi musenga mutayizi niyo nje kubabwira. Ndagira ngo tutarakomeza uyu munsi, ndagira ngo tuvuge ngo kuko ndi umwizera wamaramarije guhamya imirimo y'umwami wacu Yesu Kristo yankoreye, nzemera kugenda, nzemera kumuvuga, nzemera kumwumvira. Ndagira ngo nsubiremo, nawe ndagira ngo mbivuge nawe ubisubiremo. Kuko ndi umwizera wamaramarije guhamya imirimo umwami wacu Yesu Kristo yankoreye, kuko ndi umwizera wamaramarije, kumaramaza. Yani remember ko iyi series yacu yitwa compelled, abadatezuka, abadasubira inyuma, abadacecekeshwa. Buri gihe cyose baravuga ati twe, yarabwira ngo mugende muceceka, bavuga ati twe ntitwashobora kwiyumanganya, abatiyumanganya, abadaceceka. Niyo mpamvu turimo tuvuga ngo kuko ndi umwizera wamaramarije guhamya imirimo umwami wacu Yesu Kristo yankoreye, ndagira ngo noneho nzemera kugenda. Turi hamwe? Nzemera kumuvuga, nzemera kumwumvira. Nzemera kugenda, nzemera kumuvuga, nzemera kumwumvira. Kugenda bizaterwa n'ahazantumye. Hari abagomba guhaguruka ukajya kureba umuturanyi wawe, ariko kugenda ni ngombwa. Ngwira muri kumwe, kugenda ni ngombwa. Yesu yaravuze ngo noneho nahawe ubutware mu ijuru no mu isi. Nuko mugenze gute? Nuko mugenze gute? Mwicare. Nuko mwicare, nuko mugende. Hari abo kugenda birasobanura guhaguruka ukareba umuturanyi wawe, guhaguruka ugasura abo muturanye mu mudugudu. Hari abo kugenda birasobanura kuvugisha abo mukorana mu kazi, abo mugendana muri bisi. Hari abo kugenda birasobanura guhaguruka hano ukajya muri Nyakiriba, ukajya kuvugayo ubutumwa, ukajya kuri, nkuko Inyasi yamaze kwemera ati ngenda nzajya Nyakiriba, kandi azagenda. Abandi nabo bazajya Kabumba, abandi nabo bazajya ahandi. Ubu turimo turavuga ubutumwa, turimo turatangiza amatorero hirya no hino. Turi muri Tanzania, ejo bundi twabonye ubuzima gatozi bwo muri Kenya. Turimo turagenda, hari abazavuga bati nanjye nzajya muri Kenya njye kuvuga y'ubutumwa, cyangwa nanjye Igiswahili n'Icyongereza ndakizi, ndashaka kugira ngo nanjye ngende nzavuga iyo. Hari abazajya muri Afurika y'Epfo, hari abazajya hirya no hino, hari n'ab'Imana izajyana kure kugira ngo ibakoreshe. Kuko ndi umwizera wamaramarije guhamya imirimo umwami wacu Yesu Kristo yankoreye, nzemera kugenda, nzemera kumuvuga. Ongera bivuge ngo nzemera kumuvuga. Ese ujye uvuga Kristo? Hari abantu batavuga Kristo. Vuga nzemera kumuvuga. Ntibizagusaba wowe niba uvuga ururimi rumwe gusa nk'urw'ihene, ntabwo Imana izagusaba ngo ujye aho bavuga izindi ndimi, ntazo yaguhaye kumenya. Nishaka kugutuma izaziguha uzimenye kandi uzazimenye. Ariko urwo ngurwo yaguhaye rumeze nk'urw'ihene rumwe, Imana irashaka ngo ugenze gute? Urukoreshe. Wemere kugenza gute? Abiraga ndi kubona basetse cyane. Kuki mwasetse? Nuko mvuze ngo rumwe nk'urw'ihene, nuko ihene ariyo numva iri kuvuga ngo me gusa. Hari wari wumva ihene yahinduye ra? Hari wumva yahinduye? Imvugo numva ari imwe gusa buri gihe cyose. Yaba ibabaye me, yaba yishimye me. Ururimi nirushake rube rumwe, ariko nzemera kugenza gute? Nzemera kuvuga Kristo, nzemera kumwumvira. Ni gute rero? Hari ibintu bigera kuri bitatu tuza kuganiraho uyu munsi bishimangira aya magambo. Icyambere nuko
iyo dukiranukiye kwemera gutumwa tukagenda, Imana nayo ikiranukira kuduha ibyo dukeneye kugira ngo umurimo wayo ukorwe. Iyo dukiranukiye kwemera gutumwa tukagenda, Imana nayo ikiranukira kuduha ibyo dukeneye kugira ngo umurimo wayo ukorwe. Ese ni ibiki duha iyo dukiranukiye kwemera gutumwa tukagenda? Imana ikiranukira kuduha ibyo dukeneye. Ibya mbere duha twabonye hano ni ibihe? Ngo hanyuma y'ibyo Pawulo ava muri Atena ya Gikorino, asanga y'umuyuda witwaga Kwira wavukiye i Ponto, wari uvanye muri Italiya vuba n'umugore we Purusikira, kuko Kirudiyo yari yarategetse abayuda bose kuva i Roma. Yani icyambere Imana ikora iduha ni abantu bo gushyigikira umuhamagaro wacu. Halo, niwemera kumva Imana ukagenda, hari abazanga, ariko hari abo Imana yateguye bazemera. Ikintu cya mbere, he will give us, izaduha abantu bo gushyigikira umuhamagaro Imana yaduhaye. Igihe Imana yampaga umuhamagaro wo gutangira uyu murimo, nari meze nk'umusazi. Nahamagaye abantu iwanjye, ndababwira, bakandeba bakabona yacanganye, kandi babwira nti Imana yambwiye ko igiye guhagurutsa umurimo, uyu murimo uzakomera, uyu murimo uzarenga amahoko, uzarenga muri aka karere, uzagera muri iki gihugu, uzarenga iki gihugu, uzambuka n'imipaka. Ubwo turi iwanjye gusa. Halo, bakagira ngo ubwo hari ikindi, hari irindi banga mfite. Ibanga ryari uko Yesu yaravuze ngo nuko mugenze mute, mugende. Kimwe mu bintu Imana ikora ni ukuguha abantu bo gushyigikira iki, umuhamagaro. Nahise mbabwira, numva rero ikiri bunyemeze ko muri kumwe nanjye muri uru rugendo, nuko mugomba kunshyigikira. Kandi murabizi umuhamagaro ukeneye amafaranga. Tekereza, nahamagaye abantu ndi kubabwira ngo tugiye gutangira umurimo, ngo uzakomera, ngo tuzarenga, ngo namahoko, tuzarenga hehe? Tuzarenga muri salo. Nangije nti ikintu bantu baraho bahasohotse bashatse amafaranga, bashatse uburyo. Nababwiye rero ntaho turajya, murabizi ntabwo turajya gufata ingoma. Badata bajyaga gutangira itorero kera, babahaga ingoma n'umurisho n'ikira n'igitabo cya Bibiliya n'icy'indirimbo, ugapfukama bakagusengera, wowe n'umuryango wawe bakakubwira ngo genda ujye gutangira itorero mu Bugesera. Nta kindi. Ubwo ukazagerayo ugahagarara hanze ku nzira, ugafata akagoma ukavuza, umugore wawe akikiriza, n'utwana twawe tungana nk'utubibana two tukajya turapfa kuririmba tutazi n'ibyo turi kuririmba. Wagira amahirwe. Kandi kubera ko nababwiye ko Imana iyo ukiranukiye kuyumva ukagenda, nayo ikiranukira kuduha ibyo tugenze gute, ibyo dukeneye. Icyambere ni abantu bo kugenza ute, bo gushyigikira umuhamagaro. Abo kuvuga ngo ntibizafata, ntibizakunda, ntabwo bashobora kubura, kuko na Yesu bwe baramurwanyije kugeza igihe avuze ngo nta muhanuzi hehe. Sigose, ariko icyambere izakora, hari abantu Imana yateguye kugira ngo bashyigikire umuhamagaro Imana yaguhamagariye. Pawulo aragiye, Imana ubwayo ihita ituma habaho umwami ahita ategeka abayuda bose bagenza ute, bava i Roma, kugira ngo babandi Imana yateguye baze bahure nande, baze bahure na Pawulo, kugira ngo bamufashe umurimo w'Imana. Abo Imana yateguye kugufasha izabakuraho izi, kandi barahari ni benshi, nabo wowe utari wabasha kumenya. Ariko ibyo yakuvuzeho no kubikora izagenza gute, izabikora. Icya kabiri Imana iguha
mbere yuko abantu batanga, mbere yuko abantu 21 nari kumwe nabo nababwiraga, mbere yuko bakora mu mifuko ngo bazana amafaranga, bamwe muri bo bari hano, bamwe muri bo baracari hano, abandi baragiye, abandi baricaraga bakarambirwa. Kandi mwibuke ko uyu muhamagariye vision tuvuga none niyo twavugaga icyo gihe tugitangira, nta nibyo tuzakomeza kuvuga, kuko niyo muhamagara Imana yagenze gute yaduhaye. Bamwe baricaraga bakavuga atari ko dore ibi bintu nto biri kumera nk'iby'ibunaka, kandi ibunaka bameze gutya. Ngahita mbasubiza igisubizo cyabaryaga cyane, kababwira ati rero iyi Imana ishaka ko nkorera ibunaka ni hariya hepfo na hariya niho yari kunjyana. Ubwo ndi kumva ariho hari kugufasha, mwene data ku cyumweru uzagende hariya naho ngaho kuko harahari. Ariko twebwe dore icyo Imana yaduhaye, dore yerekwe Imana yagenje gute yaduhaye. Imana izana abantu bo kudufasha, bo gushyigikira umuhamagaro. Icya kabiri, izana bo kuzana ubufasha bw'ibifatika, material and financial support. So byabasabye kubanza abantu ubwabo kwitanga. Iyo abantu bamaze kwitanga ubwabo nibwo bashobora no gutanga n'iki n'ibyabo. Ndashimira abantu benshi bakomeza kwibuka kuvuga ngo uko byagenda kose kugira ngo tugeraho hose muri kumva nuko hari abantu batanga icacumi buri kwezi batanga kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze kugenza gute kwaguka. Umurimo w'ifatika Paulo yandikiye abakorino mu gice cya 2, abakorino urwandiko rwa 2 ku bakorino ku gice cya 11 ku murongo wa 9, maze arababwira muri aya magambo. Arababwira ati kandi ubwo nari kumwe namwe ngakena sinagize uwo mbere ikirusha, kuko bene data bavuye i Makedoniya bankenuye. Kuko bene data bavuye iki i Makedoniya, they send me gifts, barankenuye. Muri byose nirindaga kutabaremerera, kandi nanone nzakomeza kubyirinda. Imana, hari abantu baba bashaka gucundeba gusa, hari abantu bataze nk'ubu ejo bundi umurabyo waraje utikura ibyuma byacu twari dufite. Icyumweru cyashize twahise dukoresha hafi 2 miliyoni zavuye, hari amafaranga ava mu ijuru. Njya mbabwira ngo amafaranga nta mafaranga ahubuka hejuru. Reba hano, umuntu uzakubesha ngo biranagana birikunagana, Imana ikwishuriye ide, biravuze ngo nzaha umugisha imirimo y'iki y'amaboko yawe. Imana ifite abantu ishobora guhagurutsa bakaza mugahura, ubuzima bwawe bukagenza gute bugahinduka, bakakwereka ati mwene data dore ibyo dukora ngwino dufatanye, fungura depo hano tugutumira ibintu bivuye i Dubai, wowe ucuruze udutumira amafaranga ukabura hindutse ukagenda muri vewiti mu minota 2. Uzakubesha ngo uzabona amafaranga utakoze. Muri harvest hase hari sinze ngo hari ngo asingo dufite ngo kinyamaswa ngo kicira amafaranga, kiramutse kibaho ngo niba ari kiyoka gicira amafaranga, yewe we cyaburayo gicira. Amafaranga aboneka kuko abantu bagenze ute bakoze. Ntazagira umuntu ugushuka waze ngo yititize ngo ngiye kukugera mu butayu ngo ariko ngo bumpaye agafuka, mbese ngo bakubwira ngo umuguriye umuco, ko atakubwira ngo wagenda titire hamanuka ye akure waye ayandi yakugereho. Kuki ashakisha uburyo wowe unaramuha kutwe ufite kugira ngo agusengere ubone byinshi. Imana yidutumye tukemera, iyo dukiranukiye kwemera kugenda, Imana ikiranukira kuduha ibyo dukeneye. Icya mbere ni abantu bo kudushyigikira, icya kabiri ni ubufasha, ni abantu bazana ubufasha bw'igenza gute bw'ibifatika. Kuko abantu bo kudushyigikira irabazana. Uzaririmba, ntago nzi kuririmba, ikazana abantu Imana yahaye impano zo kuririmba, ikazana abantu Imana yahaye impano zo kwandika. Icyo gihe nagomba kuba ndi kwandika, ikazana abantu nk'abajava, nabwira nti genda wandike ibi ubizane mbikosore ndebe birimo. Abo ni abantu Imana izana, ariko ibyo nunabyandika urabijyana kwa noteri wishyuri. Siko biri? Urafata hagomba kubaho, when he gives you a vision he brings provision. Iyo
iguhamagaye ukemera kugenda, igomba gushyigikira, igomba kuguha ibikeneye, harimo abo bantu, harimo n'ubufasha bw'igenza gute bw'ibifatika. Yaravuze ngo abantu bavuye ni Makedoniya bagatumira Pawulo amafaranga kugira ngo umurimo wa Pawulo ubashe kugenza gute. Hari abantu tutajyana ariko bibukana abanagiye, ukabona umuntu aramwe ngo mushumba ngo muzamure mu rugendo ngo muzanywe amazi mu nzira, abo nabo baba bagiyeyo. Hari abavuga ati tike nzayigura, nzakugurira mazutu, nzagira gute. Abo muba mufatanije. Icyo ndi kukubwira nuko Imana irashaka kugenda, Imana irashaka kugenda, kandi nuyumvira ukemera kugenda izaguha ibyo ukeneye mu nzira. Icya gatatu nabonye Imana itanga iyo tuyikiranukiye tukemera kugenda, nuko izana imirimo ituma tubona ibyo dukeneye mu gukora umurimo w'Imana. Izana imirimo ituma tubona ibyo dukeneye mu gukora iki? Umurimo w'Imana. Hari abari korora inkoko, hari abari korora inka, hari abari gucuruza. Nanjye nsigaye ncuruza imigati hariya. Ni ukuvuga ngo iyo ugiye ukagura umugati cyangwa ukanywa ikawa, ubwo ni ukuvuga ngo nihabonekayo udufaranga urabunguriye mazutu kandi utayiguze. Siko biri? Pawulo nawe ngo yagezeyo, niyo mpamvu iri jambo turikoresha ryitwa tent making, ngo kuboha amahema. Tubikoresha ku bantu bose bakora imirimo, genuine work, bayikorera kugira ngo ibyo babona bifashe mu murimo w'Imana. Ndimo ndasenga ngo Imana yagura ubucuruzi bwanyu, yagure company zanyu ku buryo uzageraho uti mushumba murimo gutangira itorero muri Kenya, ndagira ngo tugende. Njyewe ntabwo njye urabizi ko ibyo kubwiriza nto biriho, ariko nzagenda nzashinga yo company kugira ngo ijye ibona amafaranga, njye mbona uko ntanga y'Icyacumi kugira ngo umurimo w'Imana ukomere. Hari abantu bagenda bakaza gukora umurimo w'Imana, bakazana ubutumwa. Niyo mpamvu ubona icyo gihe kera wabonaga abantu akaza ari muganga, undi akaza ari umwubatsi, undi akaza agashinga iduka kugira ngo yamamaze ubutumwa bwiza. Sinzi niba mubona n'abavaga n'andi madini yose, umuntu yarazaga akava mu bara bakaza agashinga iduka ahantu, yaho yashinze iduka hazamara kabiri umusigiti utahageze, kubera ko that is tent making. Turimo turasenga ngo Imana ibagure, haba none haba ejo, tugera aho tugera. Tugiye gutangira muri Tanzania, reka tugende dufungureyo n'ibyo gukora. Abantu nongeye ngiye gufungura company yacu hariya, tugiye kwagurira hariya niba ariho muri gushaka, kugira ngo hariya naho tuhabone ubushobozi, tuhagire influence kugira ngo tubashe kuvuga ubutumwa. None umuntu azaza yafunguye company ntazavugana n'abandi. Hari abantu ashobora guhamagara utahamagara. Hello. Hari abantu bajya bavuga ngo abantu bose barangana, barababesha. Ngiro muri kumwe ngo barakubesha. No mu ijuru ntago abantu bazaba bangana. Baravuze ngo ntangiye ubuyobe. Ikintu cyo kwigisha abantu Bibiliya rero bagira ngo murabizi Bibiliya ivuga ngo tuzambikwa amakamba y'iki, amakamba y'inyenyeri atewe n'iki, avuye kuki? Ku mirimo twakoze. None se uri kugira ngo muzamwicaye hamwe? Igisirikare kiba ari kimwe, sibyo? Ariko bose bahuje amapeti, bose bagenda muri vewiti, ariko bose bari mu gisirikare, kandi buri wese afite umumaro aho ari. Ndagira ngo mumfashe duhe Imana amashyi, tuyisabe kudukoresha ibihambaye kurushaho tukiri hano, kugira ngo n'amakamba yacu n'imirimo yacu, ngo imirimo yabo nizagenza gute, zabaherekeza. Come on, ngiro muri kumwe ngo saba Imana kuzagukoresha imirimo ihambaye ukiri hano. Barakubeshya. Twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri twe, ahubwo ni impano y'Imana. Sino kubw'imirimo ngo hatagira umuntu ugenza gute, ariko ukuri ni uko imirimo yacu izagenza gute, zaduherekeza. Hari abazaba mu ijoro ari ba rukurutu gusa, ridanahinduka. Ngiro muri kumwe ngo urashaka kuzagira amakamba mu ijoro, mabwire ngo yashakire hakiri hano.
ninde ushaka gukora kubanza nayibagiwe ukeneye icyubahiro ngaho nagende abishakisha kugenza gute hari abayobe rero baba hano mu rusengero akabona ari hano mu rusengero ngo njye nakijijwe n'ubuntu bwo kwizera yanaza no gushima Imana ngo yaramukijije ntagire n'icyo azana akavuga ngo njyewe ngo Imana ngo ndayishimye ngo nyihaye umutima wanjye. Hari igihe ngo ureba nkumva kareba uyu nkavuga yewe nkavuga Mana bababarire kuko batazi icyo bakora. Uyihaye umutima wawe se none ubundi umutima wawe wari ufite nde? Niba wari uri umukristo uri umupaka umutima wawe wari ufite nde? Umutima wawe wari ufite nde? Mana ngo nakendo ufite hamfu ko wanakarabye ukanisiga ugafata wabuze ikintu nacyo biravuga ngo mwirinde nanabishize hariya kugira ngo mujye mubisoma ko nukaze kugira ngo twebwe tujye twakoze twebwe akazi kacu ni ukuvuga ibyo tugomba kugenza gute kuvuga kubera ko wibuke yuko ntukazatange kugira ngo ushimwe n'abantu ahubwo uzatange kuko uri convinced kuko ijambo ry'Imana ni ukuri mbwira muri kumwe ijambo ry'Imana ni ukuri. Niyo mpamvu hano ntabwo hari ubwo tugira umupolisi uza kukubwira ngo watanze, hari ubwo tuza kukunyura mu rugo ngo mbese ngo watanze icya 10 ngo kandi tuzi gukora. Oya, kubera ko tuzi neza umunsi ijambo ry'Imana riri gukora n'akazi kawe ntushaka kubyihorera ariko kuri guhari nuko nukiranukira Uwiteka Imana izagenza ute iraguha umugisha. That's a principle. Uko niko kuri kujambo none twe nanabyanditse ntari ko nukaze mu nzu y'Imana imbokoboko undi muntu akagenda akabisoma kandi bazi no gusoma bakabisoma bakabyirengagiza bakongera akagenda ejo akongera akagenda akongera akigendera Imana nayo ikakureba ikakwihorera yarangiza ejo akazi kabura ngo dore ngo akazi kabuze ukigafite kari kamaziki ngo nuko ngo yibutse Imana imirimo yagenze gute ngiro muri kumwe harya ngo we wibutse Imana iki uzibutse Imana iki Imana turimo turasoma icyambere iguha abantu bagushyigikira, icya kabiri abantu bazana ubufasha bw'ibifatika, icya gatatu izana imirimo mu bantu. Itekereza ubu ngubu tugize amahirwe muno hakagiramo abantu 50 bakiranukira Imana ikabagura bakagira amakampani yunguka za miliyari. Twatangira amatorero hirya no hino nta nibyo turi kubaza siko biri. Imana ibagure mu izina rya Yesu. Imana ibagure mu izina rya Yesu. Yagura imirimo y'iki? Yagura imirimo tent making. Paulo byamusabye kugira ngo agire ibyo akora. Ubu buzima nabagamo na mbere yuko ntangirira itorero nubwo mbamo ndamutse mvuze ngo nzatungwa namwe n'iri torero byashoboka ngomba gusaba Imana n'Imana ibindi byo gukora kugira ngo mbone uko ngenza gute shobora kubaho kandi ibyo mbonye bigenza ute bikora umurimo w'iki w'Imana. Sinabyiza kuvuga ibyo abantu batanga ariko ntabwo nsaba abantu gutanga, ntabwo mbwiriza abantu kunywa amazi njyewe n'inywera divayi, ntabwo mbwira abantu gutanga njye ndatanga. Halo, icyo ni icy'ukuri. Mu byakozwe n'intumwa ibice 20 ku murongo wa 32 nituhagera tuzasanga amagambo Paulo amagambo yanditse mu byakozwe n'intumwa Luka yanditse. Aravuga ngo kandi none mbaragije Imana n'ijambo ry'ubuntu ribasha kububaka no kubahana ibiragwa n'abejejwe bose. No kubahana ibiragwa n'abejejwe bose. Sinifuje ikintu cy'umuntu wese ari ifeza cyangwa izahabu cyangwa imyenda. Ubwanyu muzi yuko aya maboko yanjye ariyo yankenuraga ibyo nkennye nabo twari turi kumwe. Nababera icyitegerezo muri byose yuko ariko namwe mukwiriye gukora imirimo ngo mubone uko mufasha abadakomeye no kwibuka amagambo Umwami Yesu yavuze ati gutanga guhesha umugisha kurusha guhabwa. Abifuza kuva mu cyiciro cy'abahabwa bakagera mu cyiciro cy'abatanga ni bande? Imana yumve gusenga kwanyu. Imana yumve gusenga kwanyu.
muve mu cyiciro cy'abahabwa mujye mu cyiciro cy'abatanga. Iyo niriwe ntatanze numva mfite ikibazo. Mana mpibyo nkwiriye gutanga none. Halo, reka dukomeze ku murongo wa 5. Turi mu gice cya 18. Turacyahari abasinziye, reka turebe. Okay, ni 3 gusa. Abatarasinzira kandi nabo ubwo bashyize hejuru bari hafi gukanguka. Abari hafi yabo babankangurira, sibyo? Buri umuntu wasinziye akanibuka ko yasinziye, abatari hafi gukanguka. Okay, wenda ashobora kuba yari yarangaye gusa aho gatoya. Maze Sira na Timoteyo baje bavuye Makedoniya, Paulo ahatwa n'ijambo ry'Imana, ahamiriza abayuda yuko Yesu ari we Kristo, kandi bike ko babyangaga kubi. Nabo bamugisha impaka batuka Yesu, akunkumura imyenda yarababwira ati, amaraso yanyu ababeho, njyeweho ntandiho, kuko nababwiye. Nibyo narimo mvuga. Iyo ubona nandika hariya ku rugi ngo ntukaze mu nzu y'Imana imbokoboko, ntabwo hano niba utari umushyitsi, ntabwo turi muri ya matora ahora hatiriza no mutange mukanya mutange. Babona umushyitsi yaje yambaye neza bagahita bashyiraho ubwitange butari buteganyijwe. Oya, ariko icyo tubereyeho ni ukubabwira ukuri kw'iki, ku ijambo ry'Imana, yuko mwibuka amagambo y'umwami wacu Yesu Kristo. Mwibuka ijambo ry'Imana avuga ngo nukiranukira Uwiteka ukamuha umuganura w'ibyo wunguka byose, nibwo ibigega byawe bizuzuzwa n'imivure yawe igasenderezwa imitobe. Wibuke ko ijambo ry'Imana riravuga ngo ntukaze mu nzu y'Uwiteka imbokoboko. Wibuke yuko umwami Yesu yavuze ngo gutanga guhesha umugisha kurusha guhabwa. Uko niko kuri. Nawe ata amaraso yanyu ababeho, njyewe ntandiho. Uhereye none ngiye mu banyamahanga. Arokoye yahereye avuga ati, mwebwe muranze murananiye, ntako ntagize, muri kumpiga, ariko narababwiye. Mwebwe rero ndabaretse, nigiriye hehe? Hano hari ikintu ugomba kwigaho. Ntukajye utakaza umwanya wawe ku bantu batumva. Hari abantu bibwira ko ari we ufite inshingano zo guhindura abantu. Twebwe akazi kacu ni ukubabwira. Halo, tugasiga Mwuka Wera akagenza gute? Hari n'igihe usiga uteye urubuto, undi nawe akazaza akarwuhira, undi nawe akazaza kugeza igihe ruzagenza ute? Ruzakurira. Arababwira ati, rero mwebwe akungumura imyenda ye, amaraso yanyu azababarweho, njyewe narababwiye. Ubu nigendeye hehe? Banyamahanga. Si nk'ubu ngubu ndamutse ngiye mwarangiza mukisubirira mu bintu bitari iby'ijambo ry'Imana. Ubu Imana yazabimbaza imyaka 9 maze hano mu kwa 7 ku mwaka utatuza tuvuga ko ari Bibiliya nk'ubu narangiza kavuga nti ndagiye ngiye gukorera ahandi umurimo w'Imana, narangiza kazagaruka nyuma y'umwaka ngasanga muri kugenda mucuritsa abantu, bamwe bakubise umutwe hasi, abandi furo ryabavuye mu kanwa, abandi muri kubabwira ngo bajye mu buvumo saa 7 z'ijoro, ngo saa 9 z'ijoro ngo uhagarare mu mazi ariko meneka ngo uzakene ngo kumva umwuka uri kujya guhera ngo niko na Mwuka w'Imana ari kuza. Naza ngahura namwe hano mufite ibyatsi babaciriye n'ibiki byose, mugomba ko koko mwazabimbaza. Paulo nawe arababwira mwazabimbaza. Gasanga undi muntu afasha akatodowa aragacaye ari kukagenda ari kugafata ngo katazima gasanga umuntu arakubwira ngo njyewe uzajya uranywa ngo hajya ngo ni uzajya uranywa icyayi cyo njyewe gusa nakoze ngo njye muhanuzi Imana yarambwiye ngo ni wowe. Nk'ibyo bigarutse hano koko Paulo nawe arababwira tumva rero mwebwe murananiye ndagenje gute? Ndigendeye ngiye hehe? Ngiye mu banyamahanga. Ariko reka dushime Imana yacu tuyiha amashyi, kuko natwe abari abanyamahanga tuba tubyungukiyemo. Turi hamwe. Ahera ko avayo yinjira mu nzu y'umuntu witwaga Titiyo Yusito wubahaga Imana. Inzu ye yari ihereranye n'isinagogi.
ariko Kirisipo umutware w'isinagogi yizerana umwami Yesu n'abo mu rugo rwe bose. Hari abanyedini batari bizera Yesu. Turi hamwe? Mbisomye he? Ongera usome na. Ntabwo ari Bibiliya yawe se? Hari abanyedini bari hariya bafite amatitire ari aho ngaho, bari mu mihango n'imigenzo y'idini, ariko batari bizera nde? Kubanza mutari kubibona. Ngo ariko Kirisipo umutware w'iki? W'isinagogi, yarasanzwe yitwara isinagogi ariko atarizera Kristo. Yizerana umwami Yesu n'abo mu rugo rwe bose. N'abakorinto benshi bumvise Pawulo nabo barizera barabatizwa. Babandi bakundaga kwinezeza ikorinto ho hari horoshye. Korinto ni hahandi muzaja gusoma rwaho nka Korinto bo bari bageze ngo naho umuntu ngo agafata n'umugore agafatuwe akagera hafata n'uwase. Tumwa bisoma muna agafata n'umugore wase. Urumva batari bakabije. Ubwo abamwene nyina bose yabaga yanyuzemo, bose yabarangije, abababyara be bose yararangije, agafata n'uwase. Ngo ariko nabo bagenza ute? Nabo bumvisha ubutumwa bwiza bagenza gute? Barizera barabatizwa. Bakomeje kuvuga ngo kubatizwa. Uzakomeza gusoma yuko uwizera akabatizwa azagenza gute? Azakizwa. Niba uri hano ukaba warakiriye Kristo Yesu ukaba utari wabatizwa, bababwiye ko nyuma y'iteraniro baza ko baganira we kugenda. Cyangwa niba warabatijwe ku gahanga, barakubeshe ntago wabatijwe. Barakubeshe ntago wabatijwe kuko bagusutse amazi ku gahanga gusa. Ijambo kubatiza aho uzarisanga hose muri Bibiliya ryitwa baptizo. Ni ukugenza gute? Ni ukwishyira umuntu mu mazi menshi. Ni nayo mpamvu uzasanga ahantu henshi handitse ngo nuko ngo kwa amazi ahari nanjye nkaba hari, ni iki gituma ntabatizwa? Ngo nuko